Wagira ngo ni Reba hano sha, reba hano, reba hano ngo ufotore. Gushaka ibyo kurya, mama atabika amafaranga gushaka ibyo kurya. Ngo mama abike, urishakira ibyo kurya. Ndabashuje inshuti za Berwa TV, ndabashuje, nizere ko mumeze neza. Nk'ibisanzwe turi kumwe na mama Berwa. Nababwiye ko akazi kose nsigaye ngakorera mu kazi. Rero ngize umubabaro mwinshi n'agahinda kenshi. Ni muri kureba umwana imbere hano ngiye gukora akavideo gatoya gato. Uyu mwana mureba imbere hano nigeze kumuboneraho amateka mu gitondo nkigera mu kazi. Umwana araza aravuga ngo nitumwikopere bombo ngazishyura, ngakora iki, ngakora ikiyede. Mama we rero yari yagiye guhiga ubuzima. Mama we aza aje kungurira ibyo yari aje kungurira tudashatse kuvugira ahangaha. Mbona ni mama wa mwana nabonye mu gitondo. Ndamubaza se kuki umwana atiga? Arambwira ati kuba umwana atiga hari ibibazo byinshi. Yagiye ku kigo bamubwira ko iniforume ari 26, iniforume ya siporo, iniforume isanzwe, kandi bitemewe, kandi aho ni muri leta, bitemewe ko umuntu umubyeyi ayigurira. Rero ntabwo byoroshye. Kugeza ubu uyu mwana ntabwo ari kwiga. Umuntu akibaza niba umubyeyi, Perezida wa Repubulika ku yaratanze ko abana bigira 1000, umubyeyi aravuga ati iniforume namugurira izo mbonye, umwana akajya mu ishuri. Ariko itegeko ku bigo by'amashuri ni uko umwana agurira iniforume ku ishuri. Ibyo byabereye inzitizi mama we, bibera n'ikibazo mama we, bibera na bituma umwana atiga. Umwana afite ingahe, mama? Imyaka 4. Umwana afite imyaka 4. Nta nubwo birambonye, numva ndababaye, numva ngize agahinda. Ndamubaze se bihagaze gute, bimeze gute? Rero nshuti za Berwa TV, ni ukuri ndabinginze. Murabizi ko gushyira umwana kuri kamera bitemewe, bitagize gute, ariko se nkibaza niba tuzi ko abana bigira mu 1000, tukaba muri iyi saha mu Rwanda hakaba hariho abana batari kwiga. Umubyeyi avuye mu bitaro, umubyeyi icyo akora ni ugucuruza ibintu bijyanye n'ibisheke n'ibindi bintu, nta bushobozi afite, ariko arasaba abayobozi ati mumbabarire nshake nigurire iniforume ku ruhande. Kubona 26,000 igunga ntabwo bishoboka, kandi tuzi ko ari éducation pour tous, kwiga kw'abana ari uburezi bwa buri wese, kwiga abana bagenewe kwiga bose. Ariko mwibaze ko uyu mwana, dore ararya umwembe mubisi, dore mama aramugura akaji avuye gushakisha, umwana arirwa agenda muri karitsiye, twamubonye muri karitsiye. Ni ibintu bibabaje. Mama we arabivuga akarira, akababara cyane, ariko ntunguwe no kumva ko hari umwana utari kwiga kubera iniforume. Mama we kandi ashobora kujya no mu isoko akagura iz'1000 cyangwa iza 2000, ariko umwana akiga. Ntabwo abantu twese twambara ibitenge, ariko ntabwo ariko twese twambara ibitenge bihenze. Ushobora kwambara icyamake n'undi ukambara icyamake. Rero birababaje ko umwana yaba atari kwiga kubera ikibazo cy'iniforume. Ibyo rero ntabwo ari byo nari ngambiriye. Nari ngambiriye kuvuga ngo nshuti za Berwa TV, umuntu uri bubone aka kavidewo, uribona aka kavidewo yumva hari ubufasha yafasha uyu mwana, akaza tugafatikanya, ambabarire, ambabarire, ambabarire. Nicyo nabisabiraga. Ambabarire. Mama, tubwire nimero ya telefone. 078. Vuga cyane. 078. 59. 47. 75. 5. Subiramo. 078. 59. 47. 75. 5. Iyo ni nimero ya mama nyirizina, ya mama wabo nyirizina, ya mama w'umwana. Nanjye rero ushaka kumbwira uti mama Berwa aherereye he, twamusura gute, ni 0795565044 kuri WhatsApp, mukambona mukanyandikira. Urumva iri kuri WhatsApp yose. Urumva rero mushobora kunyandikira mukambwira mukareba icyo twakorera umwana akiga. Imana ibaho umugisha ku bari bubishobozwe.